Ngibyo biri gutembera. Ngibyo. Nabyo murekerana ntawe ibigeze. Ubundi n'ibyo duhura nabyo ntabwo tuba twarabihamagaye, ntibibireba. Ikibazo cyo nyine igihe kigena ibyacyo nyine tu. Iyo minsi kandi ntabwo ugenda uyitegereje, wowe ndeke pe. Wase twibuka wambaye utese, nyibutse utese. Meze neza, sumara mwibuka ntiduhorana. Usibye umunsi w'ejo uciyemo naje Oya nyine kuzanga biranunguye tu. Kubera? Oya nyine kuba uje biranunguye. Sinsanzwe nza. Ahubwo we rasa kumureba, ndakuzi mani, ndakuzi, turi inshuti. Ahubwo mbwira igihe gitumiza kunsora. Ahubwo uri kumpisha iki? Ndabona wagira ngo hari utuntu uri kumpisha. Ambwira mani. Ntacyo pe. Ntashimwe noneho. Uratekereje bate njye gusura David? Wow, binkoze ku mutima pe. Sinzi ko turi inshuti, wajya ugabanya ibyo. Sha turi n'inshuti. Sha turi n'inshuti pe, kuko ibintu byanjye byose urabizi. Anazi. Nawe mbwira amakuru. Amakuru, sha amakuru, wa umuhungu wanjye, wa mugabo wanjye umwe wanteye inda. Ibintu bimeze nabi, sinabivuga gute yose ko umuhungu ndi kumubwira ngo ankure mu rugo tujye kubana. Utashoboye kubana nawe? Uzi ko umumeri, abameri si ubazi. Ni ibiki nkandagiyeho? Amaki? Gusa arahari? Ntabahari. Ntabwo. Tambuka wicare nyine. Hehe? Ahangaha. Icara nagugwamo, ngwino wicare, ngaho icara ahangaha nagugwamo. Banza wicare nawe. Babazi sha. Amasaha rero nicaye. Kuhezemo? Ntabwo meze ntabwo, ngwino nawicara, ngwino twicarane, ariko ngwino twicare. Wese Hafi. Kanuma. Ubu ugiye kwicara hasi. Maze ujye unshimisha n'ukuri. Icara, nta kintu uri bubi. Iki ni igiki? Aya ni ameza. Oya, ntabwo bicara ku meza bibi, ntabwo bicara ku meza. Aha barahariye, ntabwo bahicara. Iki kijugunye iki? Icara hasi rero. Icara mu ntebe, icara. Ese ni iki noneho ko nanjye narushye? Tereka kuri ibi, ngaho icara, icara, nta kintu bari. Inkweto yanjye. Do, icara hano mu ntebe, wikicara hasi. Oya. Kiriya ni igiki? Yewe, ni bya bintu nabonye kare bicaho gutya. Ni bya bintu. Byageze hano gute? Biriya biba hano. Biba hano? Nuticara ndakubwira, ndabibwira kandi bikurya. Biranja ntabwo biriya bijyana. Wakirumbo we, none ukaba narabyaye. Yewe we, wacyomanze we, wagikonore we, wacyomanze we. Icyara cya mbere ni Davina, icyomanze ni Davina. Ntabwo nirwa ndi kuvuga abarohome ibitutsi byose byo ku isi. Byose bindiho. Noneho uriya mwana wanjye noneho fata ibyo bibazo udufata na papa we ati njye nta bushobozi mfite, ariko buriya ibaza ako kantu no kukavuga biri no kunseza. Nta bushobozi afite. Utwo tuntu turi kumbaho ndi kuguruka na mbere, mbaza ngo nakoze iki kare, mbaza ko nageze kuri level mubwiye ati: "Mama, uri umugore nkaba uwundi." Ibaze nyine. Tangiye kurengera. Iba nyine. Tangiye kurengera, ejo uzatahe. Twagurutse. Nk'ubu byabaye insazi, ejo uzatahe. Twagurutse, shiduka nabivuze. Mu kubivuga ni gati wa, ariko buriya njyewe ati njye nta bushobozi mfite ugumye aha ngaha. Abivuga ari na seresha mbega umuhungu, ni ukuri ati: "Baby, ni ukuri nta bushobozi mfite ubugumye aha ngaha, njya gushaka amafaranga." Noneho iyo umubwira ibintu byo kugira ngo tubane, icyo kimurimo ni ukomeza amafaranga nkagenda ngakora business. Ndetse basi aremera kuyaguha? Yarabivuze rimwe, abivuga kabiri, abivuga gatatu. Ndetse azaguha ryari? Ubundi ngo next week, mu kwezi mu gutaha, iri ngo wate wateba wateba. Nta gihembwe cyangwa n'akazagira. Nyagasani. None ubwo amaherezo azaba yayo? Ndi gukeka ko afite n'undi mukobwa rero. Ruriya ni uruki ndi kwirebamo, ruriya ni uruki. Urabona ari urushyi. Ni uruntu rw'umukara runini. Kiriya bacyita televiziyo. Eh? Bacyita televiziyo. Televinyinyo. Televiziyo. Televizinyo. Eh, ni uko ngaho icara mu Oya. Icara se unganirize. Ntuza ari hehe? Nanga ko kukwinginga bindushya. Ntuza ari hehe? Indese? Wa mukobwa uvuga nabi. Yagiye. Yagiye. Ndashonje wima. Kandi mba muhaye. Nashonje. Iyi nda nta biryo byagiyemo koko? Eh? Iyo nda ufite ingana gutya nta biryo byagiyemo? Wapi. Urese kandi bijya munsi y'ameza. Vamo bibi, vamo, vamo. Kuryama. Vamo. Urugungu. Vamo nyine, njya kugutwara inkweto nimbanza kuvamo. Oya. Ngavamo, ndazikura. Ave. Ngavamo. Inkweto zanjye. Vamo nyine. Ngahemo ibiryo. Vamo, njye kuguha ibiryo, vamo. Va munsi y'ameza. Ave. Vamo. Ibe ntuza ari hehe? Kamutwara inkweto hanze. Ave, none. Ngiye guhamagara na Mariya aza gukubita. Ibyo ni ibiki biri kududura? N'isoneri. Sonori. Ndakwambura izi nkweto nimbanza kuva munsi Izi y'ameza. nkweto bazinyiyeneye. Ngava munsi y'ameza. Umutwe wo, umutwe. Njye nkurura ameza uvemo. Eh? Njye gukurura nawe uvemo. Utanyica nawe, ushaka kunyica. Ntabwo nakwica, ngavamo. Iyi jyana umupira wanjye. Ngaburetse. Ibintu birandiye. Kuramo amaguru. Ibintu birandiye. Ngabyuka. Razana ibiryo. Mbanze nduhuke, santa ari kumva noneho. Zana ibiryo. Nese ko utekereza ko aguca inyuma? Urumva abatipe b'iki gihe, reka nkubwire rero. Okay, yenda iyo washatse bispa hari uko, iyo mwashakanye hari ukuntu yenda umwizera yenda nka 50%, ariko iyo mukundana aho ati: "Baby, nagukunda," yifite n'ikindi ki baby ku ruhande, kubera aneye inda rero kuba yarayindometse nyine, ntabwo nabitindaho. None se kamubaza. Akumva yuko atanjyana, akavuga ati: "Njye nikundira wa wundi wenda ukiri fresh, wenda ndeka tubare ko Utarabyara. nabyita." Utarabyara, yirengagije ko njyewe. Umugabo rega n'umwana wundi. Sinda amafaranga ubwira azaguha nangahe? Yewe, niba azanayampa ayo yampa yose nagiye kuko nayo Ese ushaka nkangahe nyine? Yose nayabonye, na make nayabonye. Mvuge ngo ndashaka ayo nayo make nayabonye. Ikibazo uri kumbaza ni uko Imana. Nawe urababaje kandi. Mbese uko ngo ndashaka angahe na make nayabonye se? Wapi? None ukumva igihe amaherezo araheze. Nshaka kumufungisha. Yeah, ndamufungisha ni ukuri pe. Rayi. Ndamufungisha kubera ko njye ntabwo mbyemeye neza ko nta bushobozi afite. Nimufungisha. Nese ubwo Nimufungisha akagenda akarya uburoko. Akaburya. Azasohokamo avuga ati mfite madamu n'umwana hanze. Zana ibicyo. Ibisa ni iki? Reba hano. Ibi. Ibihe? Ibi ngibi. Ni ibintu byanjye. Nzana ibiryo. Nuticara se ngo ugume hamwe witonde ndaguha ibiryo. Kanicare. None se wa munsi wagiye waguye bya bindi twariye niwe yakugaburiye? Yakugaburiye. Ko ndabona uhaze rero ushonje ntabwo wigera gutya. Uricara ugatuza, iyo uhaze nibwo untesha umutwe. Bampaye. Baguhaye iki? Bya bintu by'umutuku. Ibihe by'umutuku? Cyo ni igiki? To. Ni amabanda. Ngibyo biri gutembera. Ngibyo. Nabyo murekerekerana nawe. Ibikize? Do. Biri gutembera. Do. Ibikize biri gutembera. Ibi bityo. Ndose ngibiriya zana biriya biryo ndi kureba. Ntabwo biriya ari ibiryo. Biriya ni ibiki biri mu ntuza mu mutuku? Biriya se? Biriya ni umuti. Kandi muzaba mureba. Ubuse ubiteganya nka ryari? Next week. Ngo? Next week ndabikora. Biri seriye se? Ah, biri seriye, njye seriye mwana. Davina si umuzi se? Ahora ari seriye. Mwana njye nta kuntu kipe yanera inda agiye gukunda abandi bakobwa mara nsigaye njye na mama turi kuguruka. Ibaze nyine aho uko ubizi njye nagera kuri level mbwira mama uri umugore nka wundi. Nanjye nikanze. Se mwana nganyumve. Gusa uzajya kuba. Umuhungu arakubwira ati nta bushobozi. Mama wawe umwemereye. Nawe bizagenda gute? Ngo nyine nuko ngo sinabikubwiye se. Umwanzuro ibyo byose umufungisha. Next week. Next week. Okay. Yeah. Niba ntacyo kumara nyine ubwo uzabikora. Icyo nzi cyo kandi icyo nzi cyo nuko navamo. Navamo. Azatajyana. Ibyo nawe twanze neza ufite ibipangu. Umva azatajyana njye n'umwana we. Ahubwo mbwira umupangu ufite ni uwuhe? Navamo ndabizi. Mba nzaba ndi kuri gereza. Kuko wamufungishije ahita akwemera. Oya nyine kuko ngiye kumufungisha ni ukugira ngo nyine azanyemere. Kuko ndabizi neza afite abandi bakobwa. Nguwo umuti? Uraba se wivuye iki? Uraba wivuye iki? Ntuza. Wa mukobwa. Niwe uraba wivuye? Iyi uvuga nabi. Nutambwira ahantu wariye ntabwo ndi buguhe ibiryo. Ibi we! Ntabwo ari byo. Mbwira ahantu wariye. Njya kuguha ibiryo. Bikunduma. Icyo sha kiragiye. Wima nigendere. Mbwira ahantu baguhaye ibiryo kuko urasa nkaho hazi nagiye kuguha ibindi. Hano bampaye ibiryo? Kwa Kankende. Kwa Kankende? Bakugaburiye iki? Bakugaburiye iki? Umuceri. N'iki? N'isosi. Y'ibishyimbo cyangwa ibinyobwa? Ibishyimbo? Byari bisosi. Mbese ukanyemereye ko ubutaha uzanzanira igitunguru n'igiceri tugaha tugateka ko utabizanye. Igiceri? Iwe cya kindi ngarambe yampaye nagitaye. Ntakiriho. Utaha nutazana amafaranga ngo duhahe duteke ntabwo nzaguha ibiryo. Ujya kuzaza unyima ibiryo. Ese wari wemeye kuri buzane amafaranga tugahaha tugateka? Ese kwa bene amafaranga. Ngaho mpa niba utazabika. Ubutaha uzabizana. Kora aha nimba ubyemeye. Kora aha nimba ubyemeye. Neze kora aha. Nase munsi noneho ndaguha ibiryo ko nabihaye. Nta biryo bihari. Wancuze! Wancuze! Ngari kirakurakara njye kukuzanira ibiryo. Uri mu biki kandi nyagasani? Vamo, vamo. Vamo, kuramo umutwe. Gisa n'ibiki ugotomeye? Ese kugiye? Ngiye kubirira iwacu. Iwanyu? Ese ungamereza isahani yawe? Ngiye kurira iwacu. Ni isahani yawe? Naharira. Sinzi ibintu biri kurya. Ese bikurira igeze hano? Oya, ntabwo njyanira isahani. Ndikumva ntazi ibintu biri kurya ntabwo narira hano. Ko byumva ute se? Oya nibyo. Mbese umuntu nta kintu akumarira ubwo Kubyakira neza. Oya nibyo yes. Ubwo urumva urakubyakira neza gute koko? Ubwo umupangu urabizi neza warawupanze. Ntabwo ni wabigenza. Mbona n'uriya mugore yagusanze hano rino joro. Aba areba imiguruko iba aha ngaha. Ndahira. Ntabwo ataba atarakundihana. Ntabwo nagukiza. Ntabwo nagukiza. Ese wako nari gukurarura. Erere nkubeshye tuvuge. Noneho ewe nambaye kana gakabutura. Mama wari karabizi. Asize yambaye akana. Ati sindaya mwaje kurayi mu rugo rwanjye. Agomba Ariko mama warabizi ko nitonda. Arabizi ko witonda. Baravuga ngo akumbonye ubwo nyine abonye turi kumwe. Nyine tera atamenye ko nagiye muri level yanjye. Misani yanjye ongera. Ngiye kurira iwacu. Ngiye? Kurira iwacu. Ugiye? Kurira iwacu. Ah, wagereka kunshimisha muri ubu. Ngiye kurira iwacu mu rugo. Ngami ibiryo misani yanjye ushaka aho ubitwara. Ishyire mu mupira wawe. Ngiye kurira iwacu. Have. Yeah. Yeah. Ubundi wakuroze Uzayaje. Data nyine niyo sahani igendera. Wakuroze yarakarabye? Ngiye kurira iwacu. Zana. Ngami isahani ugenda. Pfundurira hano. Aha. Nagufungurira. Zana isahani ume ugende ntacyo nagutwara. Urande. Ima. Basi igarure. Sibyo? Izo ni sahani. Nyingurira w'Imana bino bintu ni ibiki? Nta mukobwa wo kurara abagore. Zana Ushaka ko bakudomora? Shamba bye. Mbabarira uramenye. Dusubire chérie. Merci. Uriya mugore ntabwo namushyira. Uze kuyigarura. Kabura bungutse. Utamukurikiye ngo mujyane. Mukurikira ese ko ndi hano. Ibiki se nigururira? Ndabona. Ntabwo se tundabona ko ubibeshya. Mwana wa mama, mwana wa dada. Sibyo? Wowe ubwawe aratekereza. Gatanu ku kandi. Hariya ngo nawe mwana muzima muri iyi nzu. Cyane. Nibe n'abandi baracyabasha kuvuga. Nanjye ndavuga. Wowe hoho ejo bundi uza nta nubwo uzatoragura amashashi gusa. Reka n'udusukari aho uzava. Ubwo uvuye mu bagabo barakwambuye.